Urugo rwanjye, urugo rwanjye. Sinshaka gutaha mu rugo iwanjye. Ikosora. Wow. Haleluya! Amina. Haleluya! Amina. Imana ishimwe cyane. Duteranyirijwe aha hantu ni mu bwoko bw'Imana, umukwe n'umugeni bagiye gusezerana kuri uyu munsi wa none. Haleluya! Ndagira ngo kuri uyu munsi wa none rero abanza twereke umugeni wiwe, abanza twereke umugeni, ubundi tunezerwe tumureba, ubundi dukurikize indi mihango yose. Haleluya! Ndagira ngo rwose ubanze utwereke umugeni wawe, ubundi ibindi bize gukurikira. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Woo! Haleluya! Imana ishimwe. Urabona ngaho ni Mbega ubukwe abantu bwiza. barebe neza. Sha, cyakoze. Haleluya, haleluya! Amashyi menshi, amashyi menshi. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro ibice 2, turahera ku murongo wa 18. Hari amagambo meza cyane, haravuga ngo Imana kandi Uwiteka Imana asinziriza uwo mugabo ubuticura, amukuramo urubavu, urwo rubavu arugira Eva. Aha handi Imana yakuye urwa rubavu ihasubiza inyama. Haleluya! Amen. Imana ngo ibona ko atari byiza kugira ngo abe wenyine. Uriya mukobwa yarihanganye rwose, abonye umugabo. Iramusinziriza ubuticura, amaze gusinzira imukura mu rubavu rwiza cyane hahandi ibumoso, irangije ihasubiza. Haleluya! Vuga ngo Imana ishimwe cyane. Irangiza kuhasubiza inyama n'amaraso, ihashyira inyama nziza cyane. Urwo rubavu irangirira ubumbabumbamo umugore, imugira Eva, irangije imushyira Amafaranga akora. Ntajya duhumura, ikigaragara uriya mubebe yakurikiye amafaranga. Gusa arihaye kweli. Umukobwa icyuki kabisa. Ni amafaranga wanjye, ni amafaranga. Urabona uriya rusaza yarwiteza gutyo, ni ibifaranga. Amafaranga ni meza. Nubonye umugore njye ikintu. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Urabona ko uyu munsi ari byiza rero, uyu munsi ni umunezero. Kuri uyu munsi none ndagira ngo mbabaze ikintu kimwe cyane. Aba bantu, umugabo n'umugore, imiryango yakoze byose bishoboka, barabikoze iby'umuco nyarwanda ubategeka, barasabye, barakwa, baragira buri kimwe cyose, byose byaratanzwe mu muco wa kinyarwanda. Ariko kuri uyu munsi wa none ndagira ngo mbabwire ngo bagiye gusezerana kuri uyu munsi, bambikana impeta, batangire urugo rwabo, batangire ubuzima bwo kubana nk'umugore n'umugabo. Haleluya! Ndagira ngo mbabwire kuri uyu munsi wa none, nimba hari umuntu n'umwe uri muri mwebwe wabuze abo bantu, ufite impamvu n'imwe yabuze abo bantu gushyingiranwa, Mabusha, ndi kukumva uri he? Yewe we, none ntabwo uzi ibyabereye hano mu rugo iwawe. Bosi yazanye wa mugore wiwe, uriye nyine, bakoze ubukwe, bazanye na pasiteri, batumiye n'abandi bantu benshi cyane. Tebuka tebuka, none urasanga birangiye, nutinda n'umunota umwe urasanga noneho bashyingiranywe, pasiteri arahari, ibintu byose byabaye. Ni nari mburimo. Tebuka rero, ariko uru rugo noneho rugiye bisigaye bincana. Ni wowe kandi rero nawe reka gushima, nakubwiye ngo ube ukeneye kubikora rwose mu cyumba cya tantine, uswe benshi ya kabiri sibwo dufashe adufashe nuko ucecekeje ni kukubaza nyine adufashe, urumva twabigenza gute? Reco ngeze nte? Ngeze nte? Hagarara, egera umugabo wawe. Saja, iyi ni niyo nyiturano yawe. Iyi niyo nyiturano yawe, Saja. Ndamubwire, sibyo? N'undi munsi nawe wasanga ni makosa nkaramwe. Ntuzongere kumubwira. Niki? Reka. Rekura umwana musaza wanjye wanjye. Yawe. Wikubita umwana. Namubita sibyo? Mvira mu buzima. Mvira mu buzima Savio, mvira. Garuka, garuka. Savio koko. Koko. Ntabwo nshaka gushwana nawe sibyo? Koko. Nta soni. Nta soni wowe. Nta soni. Nta soni. Nta soni wowe. Mu cyumba cyanjye mu buriri bwanjye wa imbesiri krokodili makako. Recho! Recho! Kandi nanone nimba atarimo kuri uyu munsi wa none azahora acecetse kugeza iteka ryose. Ndahari pasta, ndahari, ndahari pe, ndahari, ndahari. Urandebeye ngaho nibavuge aba bantu bose banatashye n'ubu nibavuge yuko ngewe ntari umugore wa Rwego. Uri umugore we, uri umugore we. Koko utinyuke, utinyuke ubone ngiye wari uzi ko nayo ngiye kujya mu cyaro, hanyuma rero ugire gutya muhite mumukora ubwo mujye guhamagara pasiteri, hanyuma se twakoze divorce ngo hanyuma ube washatse ibuze uyu mugore mwasezeranye. Ndaje noneho ngewe ndabwishe pe, ndabwishe. Ngaho nimumbwire mwebwe, nimumbwire ra wowe umuturanyi wacu ntabwo ubizi. Ngaho ndebera, ndebera, ndebera mama we, ndebera disi we, yegora niko pasta wowe ujye gusezeranya abantu umugabo n'umugore. Njye nasezeranye nawe tumaranye imyaka 20. Uyu mugore ni ishareke yasheje ubundi, urumva yasheje ubundi hariya muntu uza mu rugo nta nubwo aramara n'amezi 3. Mvugisha ukuri cyane rwose, nasezeranye no hafi mu mwaka wa 2000 cyane ntabyo nzi rwose. Ngenda bizi singuriya si umuturanyi wacu. Pasta nari mbizi nanjye. Dore ngo aririsa mama we, dore disi we, mwandereye. Ugiye kwambara agatimba. Imana yo mu ijuru nibababarire. N'Imana nibababarire gute se? Bankorera nabi. Ngaho se nikamurekure. Nikamurekure se. Ese ko babyishe tugiye tutari ko tutaki abagome nabo nabagome. Aka nabagome. Urandeba se undebe. Iyo bareka tukabanza tukanirira basi. Nkubite, nkubita. Mwabana umwe mwabirese. Mwabana umwe mubirebe. Ayiwe, mbega urugabo. Mwandebeye ko kuko abagabo bagiye bata umutwe koko. Ako nawe wari kureka tukabanza tukarya. Ngare kujya gutuka. Hanyuma ngiye ko yaje kuntwarira umugabo. Nta soni. Ngo yuruka tukanza tukanarya. None uriya mugabo n'uwanjye twe twakurya rero bizana ngaha turye. Ngewe ngiye kubizana. Ngiye kubiterura mbazana ibyo kurya mbaha ibyo kunywa. Aho ni sawa. Kaze we. Waba gusengerwa. Pasta nawe uri none pasiteri ukurimo. Gusengerwa. Kaze we twaje biri kaze gusengera abantu. Ntabwo tubizi, ntabwo twe tubizi. None wari uzi ko utasengera. Ubundi utabajyanye mu rusengero ukabazana aha ngaha, wari ubizi nawe, wari ubizi genda. Reka mbazanire icyo kurya. Bizane, bizane. Muraho neza. Muraho neza. Amakuru yanyu ni meza. Agenzwaga n'iki? Nitwa Nsamifura Louis. Ntuye hafi aha ngaha. Hanyuma naje kugira ikibazo hashize amezi 8. Hari ikinyabiziga cyangonze ariko imodoka ntabwo nayimenye kuko nahise nsa n'ugiye muri koma. Cyakora nza kuvurwa bitari cyane itari neza, ariko hari abaje kumbwira ko ikibazo cyanjye bari barakizanye hano muri iyi kampani yanyu. Niwe wakoze accident? Niwe witwa Nsanzimfura Louis? Ni jyewe. Nyuma baza kumbwira ko muri Moon Galaxy Insurance aribo bakurikirana ikibazo cyanjye. Yego, nari mfashe agatege nyine, ndavuga nze ndeba aho bigeze. None se ko Kikiri watinze? kungenza. Amezi 8 ni menshi, kuki watinze? Ni ikibazo cy'uko nari ndwaye, ntabwo nari nshoboye kuba nazi icyo gihe. Nta mugore se cyangwa abana bakuru ufite bakurikirana ikibazo cyawe ariko kigakemuka bidafashe igihe kingana gutya? Umugore? Mabuja. Umugore ndamufite ariko Byagenze bite ko mbona atari agisida gusa? Ntacyo ari kumfasha, ahubwo wifuzaga ko nanapfa burundu. Kubera ko ibintu yankoreraga icyo gihe nta n'ahandi biraba kuri iyi si ya rurema ahari. Yanzaniraga abandi bagabo mu nzu, hanyuma akana Ese ntabwo bambwiye ko iby'uriya mugore byarangiye? Nyine ukuntu sinzi nimba ari ibitega yakoresha kugira ngo amenye ahantu turi, sinzi ukuntu byagenze kabisa, sinzi ukuntu yanagarutse, ariko ibyo byo nzi ukuntu nzabirangiza. Wowe ntugire ikibazo, sibyo? Njye nizera gusa. Ndabona icyizere naguhaye ushobora kubona ibibeshye. Kubera ni gute bishoboka gute? None se we ko wari uhari wabonye uruhare nagize kugira ngo aze? Kuki utashyizemo imbaraga ngo agume iyo yari yagiye niwe no kugenda? Njye yari yambwiye ko agiye mu giturage azagaruka nyuma y'icyumweru. Arangije reba ukuntu yahise agaruka vuba vuba. Ahubwo nkeka ko no mu bantu wenda twari turi kumwe harimo umugamba njye ntabizi. Ariko mukozi usihanganisha rero. Mbabara wihangane n'uko. Ni ubuse bagatumira imiryango yangiza bikagenda kuriya. None se ubu njyewe ninjye wishimye, ninjye utasebye. Wowe ibyo ngibyo byihorere bizarangira kandi nzi ukuntu nzabirangiza. Sibyo? Ihangane kabisa. Ihangane, ihangane, ihangane. Bizarangira byose, ibi byose turi gucamo bizarangira. Sibyo? Kandi nzi ko uzaba uwanjye iteka ryose. Ko babyitambikamo kose ngira ikibazo. Sibyo? Ihangane. Ihangane. Ndabizi urababaye, ndabyumva urababaye pe, ariko nyine byihanganiye byabaye, dukomeze ubuzima busanzwe nta kundi. Gusa nyine byabaye ntabwo bizongera. Sibyo? Maho! Umugore ni ishyano. Maho ngende rukuraho ntabwo nisosora bambwa we kuramo murizo ntabwo umugore ari uwawe. Louis, ndakwiyamye. Ndakwiyamye. Urongera gukora kuri urugi turabona. Uri muranyumva? Uri gusambanira hanze ariko nayi mu mahoro. Ariko uzi yuko uri kumbarisha nabi. Ibyo urabizi? Ndi kubarisha nabi se. Hasoni. Hasoni wowe ari wowe. Ndakubwiye ngo uyu mugabo nagenda atanyishyuye amafaranga yanjye. Sindi burebe yuko uri ikimuga uwicaye kuri aka kagare. Uri bugende uyapagase kuzageza igihe uzayanzanira. Iyo mbwa si nibera kwishyura yagiye gusambanira mu gihuru n'ubundi yo kwari imbwa imbwa zisenzaniriza mu bigo. None ko ntacyo ushoboye. Imbwa nawe ni imbwa akazi mwese muri imbwa ntabwo nyuma. Okay. Suri ntacyo ni ukwihangana. Kuko iyo nza kuba mufite nyine anyitayeho ntabwo byari kugera iki gihe cyose. Ariko ntabwo napfuye. Ndahari nubwo ndi ikimuga ariko ndahari. Okay, so rero ni ukwihangana, ndabibona ko bikomeye. Yego. Ariko ikibazo cyawe twarakimenye, gusa twe twarabuze umuntu wagikurikirana. So ubwo ugeze imbaraga rero ukahigerera, ndumva twagufasha. Urakoze cyane. Ngiye gusinyira amafaranga. Ngiye kuzajya kwivuza no kwifashisha. Nsanzimfura Louis. Okay. Okay. Tugusinyiye 10,000,000. 10,000,000. Murakoze. Ubwo Murakoze cyane. Ubwo wakira ikarita yacu, uramutse ugize ikindi kibazo ukaba wakenera ubundi bufasha bwacu, nkatuvugisha nta kibazo. Murakoze mabuja. Kandi niyemeje kugufasha ahantu hose uzakenera ubufasha bwacu. Murakoze cyane. Ubu muramfashije cyane cyane, ntabwo nta n'akazi nari mfite rwose, ndi umushomeri wibereye aho ngaho. Nta kazi wari ufite? Ubu nta kazi rwose, ntaranakora n'impanuka ntako nari mfite, n'ubundi nabaga ndi aho ngaho gutyo gusa. Kugufasha byo ni inshingano zacu. None se waba warize? Narize cyane, iby'ibaruramari nibyo nize. Wize amashuri angahe angana? Njye nize 6 yisumbuye, ndakomeza nshyiraho n'abiri ya kaminuza, ariko ndi umuhanga cyane. Nabo nigeze gukorera rwose, nahavaga neza, no kubera iriya mpanuka gusa biteye, nabone narakoze rwose, narize. Okay, uzampamagare. Yego. Ndumva nshobora kugufasha ku bintu bijyanye n'akazi, azagerageza kandi hari amahirwe menshi. Hari amahirwe menshi ko nshobora kugufasha ukabona akazi no muri iyi kampani yacu. Murakoze cyane. So ugende rero utuze kandi wivuze umere neza, igihe uzampamagare nzagufasha. Ikigaragara cyo ni kampani yanyu Moon Galaxy Insurance, mwita ku bakiriya banyu ni inshingano zacu. Tugomba kubikora. Muzakomereza aho ngaho. Mabuja murakoze cyane. Imana imwishubahe imigisha myinshi. Umugabo wababaye. Gahunda ko narayinogeje nyine ibyo ndikukubwira narayinogeje ngewe. Umva narimutse umugore ndamusize ishyano narariretse kiriya kihumbire cy'icyohe ngewe narakiretse kabisa. Okay, turavugana nyuma. Mahoro magufwa gicucu. Hano uhagejwe n'iki? Ubu wari ko nazahamenya ubu ahantu wimukiye. Kuhamenya ntabwo bindeba, uhagejwe n'iki ndi kukubaza gusa n'ikindi. Nagejejwe n'amaguru yanjye. Bakomaho. Ngubu umwanya njyewe niko warifashe urantererana. Njye nayo ngukeneye. Wowe urifata ukimuka ukaza ukikodeshereza izindi nzu, ese ubundi uzi ko tubaye dute? Ndamaze. Njye nakeze uzi ko tubaye dute? Uri umwana? Uri gicucu uri intumbi ntoya. Reka nkubwire rero. Umenye yuko twasezeranye ivangamutungo. Okay, ivangamutungo. Ubibutse uyu munsi. Wifata ugafata amafaranga yose baguhaye wakoze accident. Warangiza ukayafata ukimuka ukaza, njye nakeze ukadusiga hariya wumvaga se tuzaba. Urambura mu bwonko, utanakoze accident. Nari nagukoraho se. Waramvuje? Nari nagukoraho. Warangaburiye? Warankarabije? Ahubwo hama hamwe duhangane. Duhangane. Wumva. Okay, ukirigisa inkuba ariko uzure bitwenge cyane noneho. Mahoro, 1 2 3 urushaho gusohoka. Maze rero nanga imbwa ngaturana n'abazicirira. Urantumbura amaso nk'igikeri gihaza ubuvundira wa gicucu we. Mahoro reka nkubwize ukuri. Njyewe ntabwo ndi ruwi. Reka nkubwire ruwi. Urabizi. Reka nkubwire. Urabizi neza. Reka se. Mama umutima. Umutima nkubwire ruwi. Ndakura. Ndatangira gisambo we njyewe. Wamuhire mbingo. Ura cyane ntabwo. Maho. Maho, buriya rero nijya kugiza ko maho. Mutanga mugaturanga mene. Ntabwo uri gicucu. Njye uranosha gicucu njye ubona tungo na buriya njye. Maho. Urangiza se. Urangiza. Urasohoka musohoka. Urasohoka. Okay, hano sawa. Wabyumvise? Urasohoka. Urasohoka. Igicucu umwanda wawe kuko Muce igicucu. Sakwa hano wakigoryiwe. Sorry. Uri karakaza urugendane nawe. Mama we twangana mbesire. Ni izina ry'Imana. Ntaho njye no kuba. Ubwo nakubwiye ngo turahangana. Niba rero muziranye. Turahangana. Niba rero wanyu muziranye babwira bazasanduku. Ufashe urukweto. Ongera babwira bazasanduku vuba. Ongera none nkubite. Ndagira utinya se. Nuna wasohoye igicucu. Wasohoye. Okay. Wasogongeresha. Mbabarira. Wowe rero narakumetse yonda igicucu. Niko nabagiye imbwa kandi nta rimbwa sha. Ungira imbeba kandi ndi injangwe. Reka nze nkwereke. Mbabarira Louis. Nabagukoye. Mbabarira. Mbabarira. Nige nkucisha inzara. Niho mfasha nabi. Unzane ibicucura mu rugo by'imbwa n'imbwa kazije ko. Mbabarira ntabwo nzongera. Urasohoka se? Urasohoka. Mba nafate pause gato ubundi mbere kunkora. Urasohoka. Ntaho ujya. Urasohoka ma. Amabuno y'abagabo buri gihe reka hati. Urajya utuza kandi. Uratuza amaguru. Shaka amaguru. Shaka amaguru. Shaka amaguru. Muri himere icucu nya. Mwata yihuta kuko. Wata kugira muri mu ariko. Mbabarira. Maho. Isura nkura imbaraga zose utumye nshakaza nakaba ntekereza ibindi wagicucu. Tumuka vuba. Tumuka. Mbabarira. Nkura inzagi. Mbabarira. Ikosora.